inshingano zikaba nyinshi. Kera ubu ni ndimo ndabyiga, najyaga mpamagara umuntu atakwitaba hahita mushyira muri blacklist nkamushyira ahantu nkavuga ni kuki abantu babaye gutya. At least nubona ko naguhamagaye gerayo ugire gute, kora geste basi message imwe nge ko njya mbikora buri gihe nari narabona. Aho mboneye rero ubu naratuje. Iyo yumva yishyizemo ko ashaka uriye aba yumva ari uko, kandi nanjye njya nkagira ku kantu. Nashatse umuntu ntuzanire umugabo cyangwa umwana we, ndashaka we. So mfite bene wacu benshi atari keza, ntabwo ari keza, nzagahindura buriya ejo. Nari muri deliverance n'umuntu, ni umuntu wari ufite ikibazo cyambabaje bikomeye, cyarambabaje cyane. Yaratewe aterwa mu nzozi, agira ikibazo cyo kurya amafi mabisi. You remember that? Yes. Cyo kurya amafi mabisi. Ari umuntu wiyubashye ukomeye, mvuga mu biyo by'isi. Abimbwiye ndababara pe, ndababara. Yaje atateguje, ahita yinjira kuri office, turabonana, numva kesi ye, numva ni kesi iri ikeneye attention. Yaramaze kudeprima, afite uruhinja yonsa. Arambwira ngo ndi umuntu cyangwa ndi inyamaswa. Nukuvuga amafi, nimvuga amafi ntabwo bakuraga muri by'umuntu, yayifataga uko ikabaye, kaca ibintu bigacana agakomeza, amagufa mwica mu kanwa. Nabonaga ari inyamaswa, ayitebye, nabonaga atari umuntu. Nibwo bwa mbere nari mbonye iriya kesi. So ndi umuntu nahise nkorwaho bikomeye. Of course nk'umumama, mbonye mu mama mugenzi wanjye umeze gutyo, kandi ubona wiyubashye uri mu nzego ntashobora kuvuga, nahise mfatiraho, ndakinze, ndatangiye, ndarize, mwami Yesu tabara. Ubwo urumva kagakobwa kicaye ku muryango nakagakurikira kagahungu burimo buratitira, ni mu gicuku harakonje. Ndambwira ni ko bari hanze, aka kana kagakobwa karambwira ngo mama afite umukiriya. Iriya image ntabwo ijya imvamo. Kumva umwana muto w'imyaka 6 kavuga ngo mama yadusohoye kubera ko afite umukiriya mu gicuku, yohereje agakobwa ku muhanda kaga teenager. Byarandenze ndarira, of course nkubita ku rugi, ndakomanga. Arakingura, ntangazwa nuko akingura yirukangana n'uwo mugabo bari kumwe. Mama amafaranga make, nta nubwo azi uko manzu ari we. Mama amafaranga yanjye yo twumvikanye. Biratangaje, bari bumvikanye 1000. Uya muha 500 niba n'ibiceri, sinibuka neza ibiceri uko nari mbabaye cyane. Mpita ndambwira ni reka kuvuga ibintu nk'ibyo abana bumva, ariko nsanga ndimo ndakora ubusa. Abana bumva bambwira ngo afite umukiriya. Hari bigeze kumamagara nabyaye bambwiye ati ntafa uriya we yaranyishe. Urumva namuvugishije nyuma, naraguhamagaye ryari tariki izi nari mfite ikibazo gikomeye, nsanga nzo tariki nabyariye. Ndambwira niko nari kwiseta, ati wararwaye? Ni narimo ndabyara. Pastor birumvikana. Umuntu aravuga ukumva agiye nko kukurya, agufashe yakurya. Pastor wambwiye sayine turi buvugane, you didn't, nta nubwo kubajije ngo habaye iki. Wahise ararapa, barangije rap. Ndacyari muri shock, ndibaza umuntu w'umubyeyi wonsa ari kunyama mbisi. Mu by'ukuri nabuze n'ukuntu usobanura, hari ibintu bura n'ukuntu usobanura, mbura n'ukuntu umusobanurira. Ndambwira nagize kesi ikomeye, numva rwose n'amarira agiye kuza. Nagize impamvu ikomeye cyane, ati impamvu ikomeye iruci yanjye kutayizi n'ubundi. Numva kubera ko nawe atangiye kurira byakomeye, yakomeretse bihambaye. Ubwo mvuzo twa dufitanye gahunda, simvuze abahamagaye barambura, kuko urumva ugiye kwitaba ni buri sinzi kubyumva. Mvuganye nawe noneho neza, ndamubwira n'ukuntu ikibazo kimeze. Haje umuntu ABCD
numva arihanaguye aturabeshye reka sha turi muri press conference nyine ya Grace Room Ministries. Reka dutangire dusaba umushumba kugira ngo atwinjize nyirizina mu bikorwa bitumye ahamagara itangazamakuru ubwo no kutubwira kuri iki giterane cy'icyumweru. Reka bariho tuza guhera kugira ngo tuze kugenda n'ahandi twinjira gutyo. Noneho ibi bikorwa biteguye gute, bizagenda gute, harimo abahe bavuga butumwa, byose abariho dutangirira ikiganiro cyacu. Murakoze cyane, ni umugisha ukomeye cyane kuba turi muri uyu mwaka turimo turawusoza nka Grace Room, tukaba tugiye kuwusozana igikorwa kidasanzwe, igikorwa gifite icyo kivuze cyane mu buzima bwacu nka Grace Room no mu bamambu ba Grace Room hano mu Rwanda no ku isi hose. Turimo turavuga igiterane navuga ngarukamwaka cyitwa Your Glory Lord, cyakozwe bwa mbere muri 2019 twizihiza umwaka wa mbere. Grace Room imaze itangiye 2020 n'ibyakunda tukari mu bihe bya Covid, ariko tugize amahirwe uyu mwaka ko finalement bikunze Covid gasa n'icogoye, tukaba tugiye kugira umwaka wa gatatu. Ari naho ni ibintu bibiri bifatiye mu kintu kimwe, ni igiterane cy'iminsi 7 ariko n'imyaka 3 by'umwihariko Grace Room imaze ivutse, imaze ibayeho, imaze ihumeka, imaze ikora icyo yagombaga gukora. Ni ibikorwa bibiri bifatanyije muri kimwe, ni igiterane kizahuza abakozi b'Imana batandukanye hano mu gihugu cyacu, ariko kikaba n'igiterane gifite intego ikomeye cyane yo gushimira Imana ko mu myaka 3 iduhaye umusaruro urenze uko twatekereza. Iyo mvuga umusaruro ndavuga imyuka y'abantu yashoboye gukorwaho, ubugingo bwashoboye guhinduka, n'abantu tushimira Imana ko bashobora kuba bafite ubuhamya butandukanye kubera imyaka 3 ya Grace Room. Mu magambo make ndumva ari ibyo. Yes. Nifuza kubaza cyane ku kigendanye na Grace Room kuko twerekwa kubona igiterane cyabereye muri stade, nabashije kuba mpari, narabibonye ko byari byiza cyane, ariko turifuza kumenya cyane ko wenda nyuma y'iki giterane umurimo wagenze ute mu gihe cya Covid, cyane ko twabonaga mukora online, byari bimeze bite? Noneho ni iki muzaniye abanyarwanda muri kino giterane kidasanzwe bagiye kubona? Aha, urakoze ko wari uhari mu giterane cya mbere. Iki birasa nkaho ari icya kabiri, cyakaba yari icya gatatu, kuko icyabereye muri stade yari umwaka wa mbere, ariko Covid umwaka ushize ntabwo byari kuba ngombwa, ariko twabikoze online, dukata cake dushimira Imana ko imyaka 2 ya Grace Room ibayeho, ariko ntabwo twateranye nk'uko tugiye guterana. Ubu rero ni umwaka wa gatatu, ni umwaka wa gatatu. Kuva uwo mwaka wa mbere nk'uko bibajije dushimira Imana muri stade ko dushoje umwaka wa mbere. Of course nitwari tuzi bikurikiraho, umuntu ashobora kugarukira aho areba uyu munsi, Imana ibifite ibizaza. Haje Covid nk'uko mubizi, imaze igihe nayo, haje ibihe bitandukanye, haje ibihe byo gupfusha abantu batandukanye kubera ikibazo twagize mu Rwanda cya Covid no ku isi hose, ariko dufite ishimwe rikomeye cyane ko nta munsi n'umwe ntekereza Grace Room itakoze. Birasa nkaho Imana yaduteguye mbere, ibihe bya Covid bitaratangira dutangira gukora online, abantu baramenyera gukurikira online, ku buryo no mu bihe bya Covid bije online ahubwo twarakoze cyane. In fact uyu mwaka wo ni umwihariko kuko ho turimo turakora everyday, iminsi yose
guhera mu kwa mbere turi mu bihe by'amasengesho tunashimira Imana cyane yatuyoboyemo kugira ngo tugeze uyu munsi tukiri muri ayo masengesho yatangiye January tariki 18 turakora buri munsi, ni ukuvuga ngo buri munsi n'aka kanya tuvuga Grace Room Live buri munsi kandi buri munsi tubona abantu bakizwa, icyo twagishimira Imana. Buri munsi tubona abantu baduha ubuhamya bakorwaho mu buryo butandukanye, ingo zubakika, abana bagaruka mu ngo, n'ibintu tutashobora gucamo hano, ariko turashimira Imana ko everyday buri munsi at least Imana ikora igikorwa kidasanzwe cyerekana ko Grace Room ari mbyita movement idasanzwe yo gusenga irimo iratuma ubwoko bw'Imana buhagarara muri iki gihe, kuko fondasiyo ikomeye cyane umukristo yahagararaho no gushaka Imana gusenga. Yego tuza kubaza cyane ese ibigendanye ni umwe mu bantu bakurikirwa cyane baba pasiteri cyangwa se b'abakozi b'Imana bakurikirwa cyane ku rubuga rwa YouTube. Iyo platform yakuzaniye iki cyangwa se n'iki wabonye mwakuyemo kigendanye no kuba abantu barakiriye ubutumwa bwiza? Kuko urebye hari abantu iyo muri live njya kubikurikira bari mu 2,000 birenga. Niyo impact byazanye kuri Grace Room, niyo impact byazaniye ku banyarwanda cyangwa se ku bandi bantu babakurikira? Ahari namwe muri abanyamakuru murabizi cyane kuturusha ko mukoresha imbuga cyane za imbuga nkoranyambaga. Yego kuvuga ngo Grace Room irakurikirwa cyane, irakurikirwa ariko ntabwo biraba cyane nk'uko tubisaba Imana, kuko isi ifashwe cyane muri iki gihe na social media. Isi iri kuri izi mbuga nkoranyambaga, ni ukuvuga ngo isi ifite miliyari zirenga 7 z'abaturage, ariko abakurikira Grace Room nta nubwo turagera kuri miliyari 1. So ntabwo ndavuga ko turimo dukurikirwa cyane ukurikije ibyo dusaba Imana. Tugereranyije no mu gihugu cy'u Rwanda ahari nshobora kuba ntabizi cyane kubera ko ntajya ndeba izindi mbuga, ahari ubwo bivuze hari urabizi cyane. Narabigenzuye kuri traffic bamufite abantu hagati y'ibihumbi 2 cyangwa 3 bakurikira abantu bari gukurikira live amasengesho cyangwa se ibyo mwateguye kuri Grace Room. Yego dushobora kuba dukurikirwa cyane, ko sinzi ko ari cyane, sindemera ko ari cyane, ariko turakurikirwa. Turakurikirwa kuko uje no mu mibare yabo dufite, abaturage dufite mu Rwanda ntabwo biraba cyane. Tufashe umujyi wa Kigali gusa turacyafite urugendo, kuko isi iri kuri social media. Abana bacu teenagers birirwa bareba ibintu bitandukanye, bimwe bibata mu myobo, ibindi bibagiraho ingaruka. Icyaduha bakayoboka Grace Room kuri social media kugira ngo ubuzima bwabo buhinduke. That's our prayer, niryo sengesho ryacu. Ariko twagize amasengesho mu kwa 12 y'iminsi 3 dusoza umwaka. Ntekereza ko aribwo twagize, ashobora ko ari wakurikiye, twagize abantu benshi bayakurikiye. Twajyaga live amasaha ari hejuru ya amasaha 9 turi live. Twaheraga mu gitondo saa 3 tukageza nimugoroba turi live, abakozi Imana basimburana. So turashimira Imana ko Grace Room buri abantu gukurikira bivuza abantu kunguka spirituellement, nicyo cyambere. Bivuza abantu guhinduka uko Bibiliya bivuga mu Baroma 12:2, guhinduka mu bitekerezo. Bivuza abantu gufata ibyemezo bitandukanye. Twabonye urubyiruko rugenda rufata ibyemezo bitandukanye, bareka ibintu bitandukanye, addictions zitandukanye kubera social media. So turashimira Imana ibyo irimo irakora muri Grace Room, nibyo gushima Imana, ariko dusaba ko bikomeza. Murakoze. Ikibazo ngiye kubaza kiri more practical, sinzi uko nabivuga. One of your priority it is to serve and to give back to the community, niba mbivuze neza. Tumaze iminsi tubona ikibazo
dushingiye nko ku bushakashatsi buhari uyu munsi bwasohowe na RBC iminsi mike ishize 22% n'ibice ntibuka neza by'urubyiruko babana n'agahinda gakabije, babaswe n'ibiyobyabwenge, abandi n'inzoga. Bamwe bari mu matorero, abandi bari hanze muri community. Tumaze iminsi twumva ikibazo cy'abana baterwa inda bakiri batoya. Tumaze iminsi twumva ibijyanye n'amakimbirane mu miryango ko ariyo nyirabayazana w'ibi bintu umunsi ku wundi. Grace Room, mujya mubitekerezaho kuba hari umusanzu mwatanga mu buryo bufatika kugira ngo iki kibazo kibe cyagabanuka, wenda kurangira burundu simbizi, ariko se byibuze hari icyakorwa kugira ngo ibi bintu 22% by'urubyiruko ni ikintu gikomeye cyane, ni imibare iri hejuru gikomeye cyane. Mwatubwira icyo mubitekerezaho. Cya kabiri, 2018 2021 ni urugendo rukomeye cyane kandi rurerure Grace Room imaze iriho. Muvuga ko hari ibintu mumaze kugeraho byo umuntu yavuga ni accomplishment. Mushobora kutubwira mu mibare byibuze bimwe muri ibyo bikorwa bifatika Grace Room imaze kugeraho, wenda munatubwire no kuba vugabutumwa yaba mu buryo bw'indirimbo no mu buryo bw'ijambo ry'Imana tuzabana nabo muri iki gikorwa kuko natwe tuzabana. Murakoze cyane. Ahari reka mugenzi wanjye Pastor Anita agira ibyo abasubizaho. Ku bijyanye murakoze cyane, ku bijyanye wenda n'ibyo tumaze kugeraho mu buryo bufatika, cyane cyane muri ibyo umaze kuvuga, yaba ari ku bana baterwa inda bakiri bato, yaba ari no ku makimbirane y'imiryango. Icyo nahera kuri campaign zagiye zikorwa na Grace Room mu biganiro bitandukanye. Dufite ibiganiro twakoze cyane cyane muri iki gihe cya COVID, naho iyo mibare minini yagiye igaragara. Dushiraho platforms zituma abantu bamenya ukuri, bamenya dutumira abantu batandukanye bari mu rubyiruko kugira ngo tumanze dukoreho campaign yumvisha ko tugomba guhashya icyo kintu. Navuga ko kimeze nk'iki cyafashe imbaraga nyinshi muri iki gihe cya COVID. So hari campaign zatangiye z'urubyiruko zo kuvuga ukuri, speaking out, kuvuga ukuri, kuvuga kuri gahunda ziri mu ngo, amakimbirane ari mu ngo, uburyo abana barimo barerwa, issues ziri mu ngo hirya no hino. So twatangiye no gushyiraho platforms zo gutuma ibi bintu bivugwaho. Kenshi na kenshi usanga bitavugwaho, naho support yatangwa burya hatabayemo party yo kubifataho ngo abantu babivugeho bigaragaze ko ari ikibazo, ndetse tunafatire hamwe mu buryo bwo gusenga no gutera intambwe dusanga nabo bantu bari muri izo depression cyangwa bari mu bintu byatewe cyangwa biterwa n'amakimbirane aba mu ngo. So icyo ni kimwe cyamaze gushyirwa mu bikorwa kandi n'ubundi tugikomeje gukora muri Grace Room. Ikindi kintu navuga nuko dufite imwe mu nkingi zacu muri Grace Room, harimo inkingi ya compassion, gufasha cyangwa se ibikorwa by'impuhwe. So muri Grace Room muri iki gihe twafashe umwanya uhagije wo kureba ku kibazo cy'abana baterwa inda bakiri batoya. Dufite imibare myinshi y'abana barimo bafashwa bari hagati y'imyaka 14 n'5 n'6 bamaze guterwa inda, agahinja gafite akandi gahinja nako ukabona ni ibintu bifite ukuntu bimeze. Ariko Grace Room ihagaze mu mwanya, ifite imibare y'abana turimo gufasha, tugendana nabo, bamwe basubiye mu mashuri, abandi turimo gufasha izo mpinja kugira ngo zirerwe. Ugasanga bari no mu miryango imwe isa nk'itishoboye rwose, ku buryo usanga wa mwana n'ubundi aretse ishuri n'uruhinja narwe ntirufite uko rubaho. So Grace Room yafashe intambwe biciye muri iyo pillar twita ya compassion, ibikorwa by'impuhwe, tugera hanze, tujya kuri terrain, tukajya kureba abo bana bagafashwa, ndetse n'imiryango yabo bakomokamo igafashwa. So hari ibikorwa bitandukanye twagiye dukora n'ubu tukirimo gukora.
turimo gufasha abo bana ndetse n'iyo miryango igiye ifite amakimbirane abari umugabo n'umugore batandukanye ariko umugore agasigirwa abana benshi adashoboye kurera bagatangira business tukabatangirira businesses zitandukanye tukabigisha uburyo bashobora kuraninga businesses zabo ariko biciye muri iyi nkingi imwe twita inkingi ya compassion. So harimo ibikorwa byinshi bitandukanye ariko bihindura ubuzima bw'abantu mu buryo bufatika butari mu buryo bw'umwuka gusa. Nubwo ibyo byose tubikora tubiherekeje ibikorwa by'umwuka kugira ngo bigendane impande zombi, tuvuga Kristo ariko tunavuga ibikorwa bye, kuko nawe aho yagiye akora tumubona agaburira ibihumbi 5, tumubona kenshi ari mu bikorwa by'impuhwe byerekana urukundo rwe. So Grace Room ifite imwe mu nkingi zayo zikomeye, ni inkingi yerekana ibikorwa by'impuhwe ariko inahindura ubuzima bw'abantu. Ndumva ari icyo navuga ku bijyanye no gufasha mu kwifata. Nongeyeho iyo tureba ku mbuga zacu za Grace Room, YouTube cyane ibi biganiro twakoze byataka ibi bibazo by'abana nibyo biganiro byakurikiwe cyane, bifite views mbega imibare iri hejuru. Ndumva ku munsi umwe twajyaga gusoza video abana urubyiruko rurenga 5,000 baze kurikira ku munsi. So ni ibiganiro ntabwo ari preaching, ntabwo ari kubwiriza, haba hicaye abantu batandukanye, umwe akavuga gufatwa ku ngufu, ibikomere byo mu ngo, tugenda twataka ibintu bitandukanye. Ari ibiganiro by'abantu baciye muri ibigo buzima bahuye n'ibyo bintu, tukaba turi kuri platform nk'uko umutima muratubaza bakabivuga. Aho hantu rero twahaboneye umusaruro ukomeye cyane. Abana surtout nk'abana bavutse ari binyendaro bakumva ko ntacyo bazaba mu buzima, twabonye imibare myinshi bagenda bahinduka. Abana barezwe mu bibazo bikomeye, surtout n'abamukase n'abandi batandukanye, twagiye tubona benshi cyane batubwira ibintu biri ku mutima, abafite ibikomere byo gufatwa ku ngufu. So Grace Room ntabwo turi muri twabwirije gusa, ahubwo turabwiriza tukerekana n'ibikorwa bya Kristo. Na vuba nta n'ibyumweru bingahe bishize, ni 3 yego ndumva nta kwezi kurimo, hari abana bagira muri 20 bashubijwe, 22 bashubijwe mu ishuri, 23 gutyo bashubijwe mu ishuri, bari muri icyo kigero bicaye mu ngo. So Grace Room igenda yinjira mu buzima buri of course biba ari ibintu bifite budget nini, ariko kubera ko dufite aba partners, abafatanyabikorwa bafatanya na Grace Room, aba membre ba Grace Room, turahagarara tukamenya ko priorité nuko abana bacu ifite ibikorwa bitandukanye turimo turakora. Na hari sustainability muri ibyo bintu, kuko uyu munsi mushobora gusubiza umwana ku ishuri, byagiye bigaragara mukamusubiza ku ishuri, ariko kubera ko mwakemuye igituma ava mu ishuri ariko ntago mwakemuye ikibimutera, icyo cyo mujya mugitekerezaho. Niba ari ikibazo kiri mu rugo iwabo, wenda bishobora kuba ari ibibazo by'ubukene, bishobora kuba ari ibindi bibazo mutinjiyemo, wenda mukamutabonera school fees akajya kwiga, ariko still bigakomeza bimugwingeza mu mutwe. Icyo ngicyo cyo gukemura ikibimutera mujya mugitekerezaho, kuko iyo ubanje ijambo ry'Imana wagiye ku muzi w'ikintu, hanyuma no kuba umwana atajya mu ishuri ubwabyo ni ikindi kibazo gikomeye cyane, kuko byonyine teenager ari mu myaka, urabona iyo myaka barimo wirirwaho mu rugo gusa, byonyine arareba hari nk'abatubwira ngo ubuse nzaba iki mu buzima, reka n'ubundi njye ku muhanda, ahita yifungirana akishyira hano mu kabwate, akumva ko hari n'abo twabonye ejo bundi bafite igitekerezo kivuga ngo iyo ubyaye, iyo utewe inda uri muto ukabyara ubona ubushobozi, abantu bakugirira impuhwe. Iyo ni imyumvire mibi turimo turarwana nayo, kuko aravuga ngo byibuze iyo ufite akana ku mugongo hari impuhwe ugirirwa. Hari n'uwambwiraga ngo hari gahunda twumvise iri
ngo ku karere ngo iyo ufite inda ngo hari igihe ubona iyo watewe inda uriya mwana ngo hari ukuntu ufashwa. Icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane mu mwana. Kutaba mu ishuri ubwabyo ni ikibazo, ahita afotora imbere akahabura. Kandi buriya umuntu yabuze imbere no kumubwira Imana arabwira ati si Imana itamfasha ngo byibuze nzagira icyo mba. So twabanje ijambo ry'Imana yego, niyo mpamvu platform zose turazikoresha, Facebook aho tuba turiyo, ariko reba na cya kindi noneho gishobora ku affect umwana. Buriya kwicara uzi ngo ntacyo nzaba, Satani abakubeshye cyane. So aho hantu turasaba Imana ahubwo tubone ubushobozi burenzeho kugira ngo abana bave mu mihanda, bagende basubire mu ishuri, yumve ko byibuze, kuko nabo twasubije mu ishuri abenshi ni imyuga, ntabwo ari segonderi ngo azasoze muri kaminuza. Hari abo tubona barengeranye imyaka adashobora gusubira muri senior 1. In fact abo 20 bona bagiye mu myuga, ni ukuvuga ngo afite amezi 6 umwaka, agasohoka ajya azi guteka byibuze, agasohoka azi gusuka imisatsi. Bimurema bibyiringira kumva ko Grace Room iramfashije, byibuze hari akantu ushobora gukora ejo nkazaba umuntu. Ahubwo tumaze kubona ko niyo umufashije ako kantu na hano harahinduka, imyumvire irahinduka, atangira kubona imbere habona, ubona atangiye gucya, ahita ahindura ibintu byinshi cyane. So turashimira Imana kubera abafatanyabikorwa cyane ba Grace Room, kuko ibyo byose bivuza amafaranga n'abantu bashyigikira Grace Room kugira ngo ishobore kugera muri ibyo bikorwa. Yes, murakoze. Oh yes, icyabashumba. Oh yes, muri iki giterane ikindi twabajijwe ni kizaba kimeze gute? Iki giterane gifite iminsi n'amateraniro ofet azaba afite iminsi guhera ku wa mbere kugeza ku cyumweru. Harimo abakozi b'Imana batandukanye bahi wacu mu Rwanda, harimo Apotre Sosten, harimo umukozi w'Imana Dr Antoine Rutayisire, harimo na Dr Masengo, harimo n'umutware wanjye Pasteur Kabanda, hariho nibagiwe ndumva ari abo. Azaba ari iminsi 7 yitwa icyubahiro cyawe mwami. Nababwiye ngo tumaze umwaka wose turi mu masengesho, nta kindi kintu dusaba. Ofet nibyo mo murabaza, ingo zirasenyuka, abana bari mu biyobyabwenge. Covid itaratangira twari dufite gahunda ijya muri bano bakobwa bigurisha kugira ngo bahabwe ibyiringiro, babwirizwe ijambo ry'Imana. Of course Covid itangiye bijyamo kudakunda kubera ko ntabwo wajya mu ngo z'abantu. Ariko kimwe mu bintu ntekereza nkora cyane personnellement nuko dufite uburyo tugenda mu bantu, muri bano bakobwa dukora cyane muri Nyabisindu niba muhazi. Ngira umwanya wo kugenda yaba nijoro, naragendaga amasaha atandukanye nkabasanga ku muhanda, kuko iyo basanzeho muraganira kandi nabonye bimu umusaruro, kuko umuntu arakubwira ati ubusohotsi wawe nta kindi kikuzanye aya masaha, just kugira ngo nkasanga bamwe baranzi ngo tujya tukubona kuri YouTube, ukamushyira mu modoka mukaganira, ukamubwira uti ibi rwose biri cheap, wibikora. Hari n'akantu kigeze kubaho kankoraho cyane, kama niyo courage yo gukomeza. Nagiye muri icyo gicuku musanga umwana tunitiranwa witwa Julienne, mbona na kapushi ni gatonya imyaka 10 n'ingahe, ndakabwira ni ngwino, kinjira modoka, kari gahari yakonje gatitira. Ndakabwira witwa nde, nitwa Julienne, ufite imyaka ingahe, numva na teenager. Ndakabwira nuri murakora icyaya, uri saa 6 z'ijoro, uri murakora iki ku muhanda? Mbona kararize, karambwira ngo ni mama uba wambwiye ko ngomba kuzana ayo guhaha mu rugo. Ndakabwira kararira cyane, karambwira simbishaka, ntabwo ari jewe, nitujye mu rugo. Turadrivinga njya mu rugo iwabo, ndatangara bya nkoza ahantu, ngeze iwabo mu rugo, urumva ni ahantu umanuka ugakata. Tugezeyo arambwira ngo ni hano. Dusanga kari umunake k'agakobwa
kicaye ku muryango n'akagakurikira k'agahungu burimo buratitira, ni mu gicuku harakonje, ndambwira ni ko bari hanze, aka kana k'agakobwa karambwira ngo mama afite umukiriya. Iriya image ntabwo ijya imvamo, kumva umwana muto w'imyaka 6 kavuga ngo mama yadusohoye kubera ko afite umukiriya mu gicuku, yohereje agakobwa ku muhanda kaga teenager. Byarandenze ndarira, of course, nkubita ku rugi ndakomanga, arakingura, ntangazwa nuko akingura yirukangana n'uwo mugabo bari kumwe. Ama amafaranga make, nta nubwo azi uko manzu ari we, mama amafaranga yanjye ayo twumvikanye. Biratangaje, bari bumvikanye 1000, uya muha 500 niba n'ibiceri, sinibuka neza ibiceri uko nari mbabaye cyane. Mpita ndamubwira ni reka kuvuga ibintu nk'ibyo abana bumva, ariko nsanga ndimo ndakora ubusa, abana bumva bambwira ngo afite umukiriya. Mpita nibaza umwana nk'uyu harya ubwo iyo atangiye gukura ufatira hehe umugenzi ute? So ibi mwabazaga turabifite cyane muri Grace Room. Ivugabutumwa ni kimwe muri pillars, mu nkingi dufite nka Grace Room, kugera ku bantu umwe kuri umwe, social media, cyane ko ari cyo kintu nahagurukanye Imana yambwiye gukora. Pastor, umuntu wese wumvishe iyo nkuru yagira amatsiko yo kumenya uko yarangiye. Byaje kurangira gute? Irababaje no uwo mumama mwaje kuvuga. Iyo nkuru yarangiye neza cyane, kandi numva ima courage kumva ko nta utahinduka. Uyu mwana yarahindutse kuko niwe urumva ibintu baba bamushyizemo. Uyu mwana uyu munsi ni umukristo, yarahindutse. Buriya njya mvuga ngo inkoni gukubita bino bigera ku igufa. Hari n'umugani bacaga ngo inkoni niba ikubita, yes, igera ku igufa ntigera ku ngeso, ivuna ingufa ukabyara. Na iyo mvugo ntekereza ko ari ukuri ku ruhande rumwe, kubera ko dufite, murabizi, dufite ubuyobozi bwiza cyane bwita ku baturage. Ayo masaha y'ijoro mbere ya covid najyaga ngira gutanga kubitana n'abasekirite bashinzwe umutekano, bababwira muve ku mihanda, babafata kugira ngo barebe ko bahindura bakagabanya aho baraza kuhabyarira, baraza haba ibintu byinshi. Ariko urumva ahantu itorero cyangwa ivugabutumwa ryinjirira nuko twebwe tudiringa, tujya kure aho inkoni itagera. Uyu mwana wamufata ukamufunga, wamufata ukamushyira ukamwigisha, ni gake yumva yahinduka. Ariko dufite ubuhamya ko ijambo ry'Imana rigeraho aharenze ingufu. Ofete ivugabutumwa Imana idufashe rizamenyekane ko ari ryo rishobora guhindura ingeso nyangeso, umuntu agahinduka burundu. Uyu mwana yarahindutse, uyu mwana ni umukristo, uyu mwana wagira ngo siwe ari mu ishuri arimo ariga, wagira ngo nigeze anabicamo. Uyu mubyeyi yarahindutse complètement. Yashakiwe akantu ko gukora, arangura amakara akayacuruza, ariko apana en detail, akaranguza. Ikinkoraho nuko ushobora kumufasha ibifatika akabona ibifatika, ariko kakagezo kakaguma. Ariko ariyo ngeso yajyanye nabyo ntituzi aho yagiye. Of course ijambo ry'Imana rifite imbaraga, abana be uko ari bose bariga, utu twana duto of course tumeze neza. So turashimira Imana ko iyi nkuru yarangiye neza. Ari twana dutoya turizera ko ibyo bikomere bizavamo, kuko ijambo ry'Imana ribageraho. Uyu mumama ameze neza n'umwana wari mu ishuri. So ivugabutumwa ahubwo muzadufashe abanyamakuru, bivugwe bimenyekane ko rifite imbaraga rihindura aho umuntu atagera. Umubyeyi yahana umwana
ubuyobozi bwacu buragerageza ntako batagira muve mu biyobyabwenge ariko dufite abantu bahari today bavuye mu biyobyabwenge bifatika muri Grace Room bahicaye bakeye wagira ngo si wa wundi umuntu yaba yitera ibyo yitera ibindi acisha mu mazuru arahumeka birafekta cerveau birafekta sante ariko ijambo ry'Imana iyo ryahinduye umutima w'umuntu byose biragenda so turashimira Imana kubera Grace Room. ikibazo na Grace Room muri diaspora mwatweretse nko mu bana wo mu diaspora ikorite muri diaspora ese Grace Room muri diaspora bimeze bite cyane cyane abantu bakurikira Grace Room kuri YouTube byo bibamarira iki niki mukuramo mutubwire mutsharinge kuri iyo experience. Grace Room diaspora tuyifite ubu dufite ahagarariye Grace Room America yitwa Mado in fact nibwo akihagera dufite na Grace Room Europe dufite Grace Room Africa Grace Room Asia na Australia bafite abantu babahagarariye kandi barakora cyane of course barakurikira hano bagakurikira online bakiga ijambo ry'Imana bagira ibihe of course turi connected cyane urebye online kuko jewe personnellement ntabwo ndahagera hose nta nubwo ari hose nta namwe ndagera kubasura ndavuga ayo madiaspora kuyasura ariko yes bien sûr ariko turashimira Imana ko barakora neza of course kandi turabashimira umuhate wabo bano bantu barakora cyane no ntabwo baterana nabo barakora cyane online urebye yes reka no mu mama wo muri diaspora wenda tumubaze tunumve n'ijwi rye Grace Room isobanuye iki kuri wowe wayimenye gute kuki wabaye interese ukagera naho bagutorera kuyihagararira muri Amerika nibyo Grace Room ivuze iki igisobanuro cya Grace Room kuri wowe ni iki Grace Room kuri njyewe ni ikintu gikomeye cyane cyane mu buzima bwanjye kurusha murongera ijwi Grace Room ni ikintu gikomeye cyane mu buzima bwanjye cyarampendeye ubwo n'igiti cyanjye mvuze muri makeya hari igihe twagiye duhura n'ibintu byinshi bitandukanye nk'abakozi b'Imana batandukanye bakavuga ibintu bitandukanye ariko tugeze muri Grace Room twabonye impinduka zishoboka zihindura ubuzima bwa buri muntu uhura n'umuntu wita umukozi w'Imana akakubwira ibintu aho kugira ngo aguhumurize ahubwo akagutera ubwoba bazwi ko nk'umuntu akubwira ngo wowe ushobora gupfa ujya gukora agisida ese iyo agisida ayibonye gute ariko Grace Room irakubwira iti wigira ubwoba senga Imana igutanga amen ikintu cyagize abantu benshi cyane nko muri diaspora nk'abantu benshi nemugana nabo bagiye bakora n'abakozi Imana babayobeje cyane kurushaho ariko bose baragarutse bakujya Grace Room baza aho bagomba kwerekeza bazi inshingano zabo ntabwo bakigira ubwoba bw'umuntu babwiye bidahuye n'ijambo ry'Imana ariko mama niba ari mama ni sinzi ni mama ngo hari abakozi b'Imana bamwe hano mu Rwanda babasengera babanje kubishyuza abandi bakabakorera ibintu nyine biri bizarre hariya muri diaspora nibyo cyangwa ni inkuru twumva nk'abanyamakuru gusa no bakora nabyo benshi cyane niyo mpamvu mubwira ngo barahindutse kubera Grace Room okay Grace Room ntabwo ibwira umuntu ngo mpa amafaranga usengera ahubwo ikwisha gusenga ku giti cyawe ubwawe mu gusenga ukamenya uti mwe n'ibigeragezo iki n'iki mfite ukundi bukitwaremo ngaruka imbere y'Imana nanjye ubwanjye mfashe na mugenzi wanjye aho kugira ngo nibe kanaka ngo aramfasha ndifasha kubera iki babivuye muri Grace Room Pastor Julienne Kabanda muri diaspora mufata gute bahariya bamufata gute tubwireho gatoya bamufata nk'umukozi w'Imana ariko utandukanye n'abandi bakozi b'Imana umuntu ahamagaye ku giti cye yitaba ku giti cye ntabwo bose bitaba kimwe hari umuntu ushobora kuba yahamagaye n'Imana hari n'uwihamagaye twari mushobora kubibona hanze
wakira nk'abihamagaye umuntu akakubwira ati ndi umukozi w'Imana akajya kubwira ntavuye n'ijambo ry'Imana ariko Pastor Julien arakubwira akakwereka umurongo ugenderamo akisoma hana ibyo birakwereka ibintu kandi bavuga ngo mugeragezwe ibintu byose ijambo ry'Imana nk'abantu bababwira ibintu ubuhanuzi bw'ibinyoma nabo kugenda ku ijambo ry'Imana ubisobanurire ukwiye ku ijambo ry'Imana. hari benshi bamushinja yuko adapfa kuboneka kuri telefone ngo abavugishe bo muri diaspora nibyo cyangwa nawe araza kugira icyo abisobanuraho none se bari nkawe Grace mufite abantu bangahe Grace mufite abantu bangahe ni benshi gusa wanyuza message nawe ndashyizeho gusa umuntu wa mbere nzamubona kugira ngo ari kumusubiza. Okay, murakoze. Yego murakoze cyane. Ndabaza ibibazo bibiri. Icya mbere ndakibaza uyu mama umuvandimwe cyangwa se umugenzi wanjye yaramubajije ku kintu cy'abapasteri cyangwa se abakozi b'Imana hari abagenda bababeshye cyangwa se akubaza ni nyine uko tubyumva nawe uvuga ko ari kubyumva byageze bikubaho ku buryo ubwo buhamya bwo gutanga we byigeze bikubaho. Icyo ni icya mbere. Cya kabiri ndagaruka ku buryo bw'igiterane ibyo ari byose kizabera ahantu abantu bashobora guhura kandi turi no mu gihe cy'icyorezo cya covid. Ejo bundi minisiteri yasohoye itangazo yuko hari ubundi bwandu bushyashya buri kwihinduranya, so bishatse kuvuga ngo mu gihe bwaba bugeze mu Rwanda bwagira impinduka cyane cyane ku mikorere y'abanyarwanda n'uburyo bwo kunyura guhura bukaba bwagabanuka. Iyo bugabanutse bafunga ahantu abantu bahurira. Mwigeze mutekereza ko bishobora kuzagera icyo gihe baramaze kongera gufunga insengero mukaba mwakongera gusubira online? Reka mbere kuri icyo ntarakibagirwa. Ubajije neza, icyo cyorezo kirahari kandi biri everywhere mu makuru ahantu hose turabibona, ariko kimwe mu bintu dushimira Imana nuko dufite ubuyobozi bwaramamaye, niko navuga, bwaramamaye ku isi hose. Barakora neza cyane, batumenyesha nk'abaturage mbere, batubwira everyday ibintu bigeze aha, biragenda gutya. Hari n'ingamba deja dufite zihari zizwi mu nsengero n'ahantu hanze hose murazibona, kandi ingamba zirakurikizwa 100%, kuko turi abaturage bumvira uko mubibona. Turi abaturage bumvira cyane, kandi nk'uko mubyumva no hanze bavuga ko abaturage b'u Rwanda ni bamwe mu baturage b'abana beza, kuko bakunda ubuyobozi kandi bakabwumvira. So ingamba turazikurikira, turabona ibyo minisante tubwira buri munsi kugeza ubu ntabwo icyo cyorezo kiratugeraho. Kandi ingamba bafite, iyo umuntu ageze kuri aeroport hari ingamba bashyizeho, kandi turizera ko turimo turanasenga mugenzi. Ni ukuri ibintu dusengera, turizera ko hamwe n'ubuyobozi bwacu bw'igihugu Imana izadufasha vraiment turinde ibyo byorezo mu izina rya Yesu, kuko iyo bije bikora kuri ekonomi y'igihugu, bikora ku muturage muto uri hejuru, kandi kuvuga ngo byajuse icyo bivuze ko affect ubuzima bw'umuntu akaba yasiga ubuzima. So ikintu gituma umuturage wacu u Rwanda buri ubuzima bwe ntabwo tugishaka mu izina rya Yesu. Ariko ibirejo bizwi n'Imana, ariko ingamba dufite mu gihugu cyacu zigomba kubahirizwa kandi zakomeza kubarizwa no mu giterane. So ntabwo twavuga ngo biramutse bihabaye, kuko we don't know tomorrow. Yego. Kandi kubaza nimba ushize muri Stade hitabira abantu ibihumbi. So ubu muri gutegura ko ubu dufite ingamba, kuko no kuvuga ngo murabizi ko ntabwo ubu ngubu amateraniro yitabirwa byisanzuye. Mu ngamba za mbere zihari nuko hari percentage igomba kubihari. Nta muntu winjira mu rusengero atabaye registered. Tuba dufite imyirondoro ye, kandi iyo imyanya yuzuye birifunga. Yes, nuvuga ngo dufite imyanya, ntabwo ari ngo twafunguye dufite imyanya. Iki giterane ufite abantu bazakurikira online urebye, kuko dufite imyanya ibaze. Iyo imyanya yacu dufite mu gukurikiza ingamba za covid yuzuye, system irifunga. Umuntu ajya ku applying agasanga imyanya yaruzuye.
so bahita banamubwira bati wowe kabyarawe ntuzirirwe uhagera. Ba bandi banditse nibo bafite intebe zabo bazicaraho. Yes, aho bitandukanye n'ibiterane twakoze mbere kuko kiba kiri open, umuntu wese araza akajya guterana. Ahubwo mbajije neza, ibyo biratuma n'abantu babimenya. Ariko ubu igiterane ni online urebye kuko dufite nk'uko wabyumvise hari diaspora hagarariye abari hanze, bose bazakurikira online. Turatera inkunga n'abari mu ntara, ko twumvaga hari ababyifuje bashakaga kuza, tubabwira ko bidashoboka. Ntabwo kuvuga ngo ni igiterane ntibivuze ngo ni no, turi mu bihe bya covid byo kwirinda. Ahari Imana nidukiza bino byorezo tuzongera dufungure tujye muri za stade n'ahandi. Murakoze. warumbaje byarangezeho nayo byumva gutyo mu bivunga nta fati zaba zihari z'uko ibyo bintu bibaho koko. oya sinabivuga ko bitaba, nanjye byambayeho rwose. Umuntu yarambwiye ngo ni mwe amafaranga agiye kunsengera ngo bajya mu butayu, ariko ijwi ryarambwiye urizeye ko yagiye koko. Nakoze trike mbwira umuntu impamagara kanaka mumbarira ahantu herereye, aramuhamagara asanga ntiyabugiye. urumva namufashe so mujye mugendera n'umutima nama n'ijwi ribabwira n'ikijambo ry'Imana rivuga ufite. mba ko nahise mufatira aho ngaho, nahise mubwira avuga ngo azaba ari mu butayu kandi ataburimo. bagiye guseka duherekana uwo munsi na nimero zo ntabwo zindi naho ziri. sinzi niba hari nahageze nkerewe ariko ntabwo mwavuze amatariki kizaberaho. Murakoze cyane. Iki giterane kizatangira tariki 6 ni kuwa mbere kugeza ku cyumweru tariki 12. Iyo ni iminsi 7. By'umwihariko kwa gatandatu no ku cyumweru amateraniro yatangira saa 9 kugeza, ariko kuwa mbere kugeza kwa gatanu ni saa 10:30. Yego, abakozi b'Imana nabavuze. Intego nyamukuru y'igiterane ifite insanganyamatsiko ivuga ngo Your Glory Lord. Turimo turasengera ububyutse, turimo turasengera kubona icyubahiro cy'Imana cyongera kuba mu nzu yayo muri iki gihe cyacu, kuko nicyo twasanze gishobora guhindura ibintu byose. Murakoze cyane. Reka tubaze Pastor Anita, ni ubuhe butumwa cyangwa niki wabwira hari ikibazo mbajije mu kanya wenda mu tuntu n'utundi. Hari umuntu, iyo umuntu afite umumaro mwinshi akenerwa n'abantu benshi. Ni ubuhe butumwa wahereza umuntu uri kureba kino kiganiro ushobora gushaka umukozi w'Imana wenda ntahita amubona, aho akaba yabitekereza ukundi wenda atitaye ko akenewe n'abantu benshi cyangwa afite inshingano nyinshi akaba yabyibazaho? Hari ubutumwa ushobora kumuha uwo muntu? Murakoze. Ubutumwa numva natanga aho ngaho ndumva ari ubutumwa bugufi buvuga ngo biramutse bibayeho koko ugashaka umuntu ntumubone aho umushakiye. Hari ikintu kimwe Imana yanyigishije, numva ni izi somo rikomeye, ni hashize imyaka myinshi. Ni ikintu cyo kugira mindset iri positive, ukumva ko niba umuntu atakwitabye arimo arasenga cyangwa se telefone ntari hafi yayo, icyo cyonyine kirabanza kikakubakamo ikintu cyo kumva ko batakwihoreye. Kuko aho niho Satani yinjira akakumvisha ko bakwihoreye, barakumva nta bagusuzuguye, Satani agatangira kukongorera. So icya mbere numva ni kuri jewe uhamagaye ntitabwe, ni ukubanza ukiyubakamo mindset ivuga yuko nta muntu wakwihoreye, uri uw'agaciro, nta kigukuraho agaciro kuko utitabwe. Ikindi numva gikomeye buriya, abakozi b'Imana kenshi iyo umuntu ashaka umukozi w'Imana abakeneye help, abakeneye support, abakeneye umuntu yaganiriza, abakeneye ubufasha runaka. Mu gihe utabonye umwe, nibaza yuko n'ubundi icyo wari ugiye kumushyira wakibwira Imana.
iyo niyo nama ikomeye cyane kurusha izindi. Wakibwira Imana byarenze aho bibaye bitakunze, ugafata n'indi ntambwe yo kureba n'undi muntu wumva yagufasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi kugira ngo uwo ushaka kuba yamugezaho, ariko ntiwumve yuko wakomerekejwe n'uko umuntu utamubonye. Bijya bibaho, ubuse natwe twese, namwe mwese abakurikiye, namwe abanyamakuru, hari igihe umuntu aguhamagara ukibagirwa ntumwitabe, ukibagirwa kumuhamagara. Uwo muntu of course arababara, ariko haba harimo bit yuko wowe nyiri uguhamagara ishira muri position yo kumva ko utababajwe nuko utabifashe personal ko umuntu atakwitabye. Agaciro kawe Imana yarakaguhaye deja, ntabwo gahabwa nuko witabwe cyangwa utitabwe, ahubwo ikigetse kuri icyo ngicyo. Niba utabashije kubona umuntu, kuko nawe ni umuntu, umukozi w'Imana uwo ari wese aba ari umuntu, ni byiza kumubona, ariko ni umuntu. Icyo umwifuzaho cyane cyane n'icyo Imana yamushizemo, nawe Imana yakigushiramo. Fata umwanya wo kubisengera, byaba na ngombwa ushake n'undi muntu wacamo kugira ngo wa muntu muboneho mu buryo buri positive. So numva kuba umuntu atitabwe cyangwa atakoze iki cyo kintu gikomeye, ahubwo uko ubifashe na impact bisiga mu buzima bwawe, nicyo kintu numva gikomeye twese tugomba kwitaba. Imana ibamugisha. Ahari nongeraho hari akantu arimo aravuga bitanibuka akantu kigeze kubaho gatuma ntekereza. Nari muri deliverance n'umuntu, ni umuntu wari ufite ikibazo cyambabaje bikomeye, cyarambabaje cyane. Yaratewe, aterwa mu nzozi, agira ikibazo cyo kurya amafi mabisi. You remember that? Yes. Cyo kurya amafi mabisi. Ari umuntu wiyubashye ukomeye, mvuga mu biyo by'isi. Abimbwiye ndababara pe, ndababara. Yaje atateguje, ahita yinjira kuri office, turabonana, numva kesi ye, numva ni kesi iri ikeneye attention. Yaramaze kudeprima, afite uruhinja yonsa. Arambwira ngo ndi umuntu cyangwa ndi inyamaswa. Ni ukuvuga amafi, nimvuga amafi ntabwo bakuraga muri by'umuntu. Yayifataga uko ikabaye, kaca ibintu bigacana gakomeza, amagufa amwica mu kanwa. Nabonaga ari inyamaswa, ayitebye, nabonaga atari umuntu. Nibwo bwa mbere nari mbonye iriya kesi. So ndi umuntu nahise nkorwaho bikomeye. Of course nk'umumama, mbonye mu mama mugenzi wanjye umeze gutyo, kandi ubona wiyubashye uri mu nzego ntashobora kuvuga, nahise mfatiraho. Ndakinze, ndatangiye, ndarize, Mwami Yesu tabara. Ubwo urumva nari mfitemo izindi appointments zirapfa, of course zagomba gupfa. Appointment nanjye ifite nyuma y'isaha n'indi. Iya deliverance iratinda. Hanyuma abahamagaye rero ayo masaha, ndi muri ibyo, ndi muri aya, sohoka shetani irekura umuntu. Baba ndifite appointments barahamagara tu. Sindabona ukuntu abantu bakomeretse. Biriya nta nubwo ari gukomereka, banza bari bahuje kamere kandi bataziranye. Umuntu aravuga ukumva agiye nko kukurya, agufashe yakurya. Pastor, wambwiye sayine turi buvugane, you didn't, nta nubwo kubajije ngo habaye iki. Wahise ararapa, barangije rap. Ndacyari muri shock. Ndibaza umuntu w'umubyeyi wonsa ari kunyama mbisi. Mu by'ukuri nabuze n'ukuntu usobanura. Hari ibintu ubura n'ukuntu usobanura, mbura n'ukuntu umusobanurira. Ndambwira nagize kesi ikomeye, numva rwose n'amarira agiye kuza. Nagize impamvu ikomeye cyane, ati impamvu ikomeye iruci yanjye kutayizi n'ubundi. Numva kubera ko nawe atangiye kurira byakomeye, yakomeretse bihambaye. Ubwo mvuzo twa dufitanye gahunda, simvuza abahamagaye barambura. Kuko urumva ugiye kwitaba ni buri sinzi kubyumva. Mvuganye nawe noneho neza, ndamubwira n'ukuntu ikibazo kimeze. Haje umuntu ABCD, numva arihanaguye, aturabeshye, reka sha Mana yanjye mu izina toka shitani. Pastor waragowe, ngo ngwiki Yesu we, Pastor mbabarira nagututse cyane, mbumva ntabwo mbwira tumufashe iki Pastor, akeneye gusengera. Umva the same person arahinduye kugira ngo so undi wari umugejeje mu birere.
so abantu kandi ntabwo agenda ufata umuntu umubwira ngo narimo ndasengera umuntu yarimo ararya amafi kuko nicyo kirarangira ufite izindi nshingano ufite abana batoya ugiye kubafata ku ishuri so turi kuri volant nturi bupikinge urabyumva nibyo avuze umuntu asigara ari umuntu inshingano zikaba nyinshi kera ubu ni ndimo ndabyiga najyaga mpamagara umuntu atakwitaba hahita mushyira muri blacklist nkamushyira ahantu nkavuga ni kuki abantu babaye gutya at least nubona ko naguhamagaye gerayo ugire gute kora geste basi message imwe nge ko njya mbikora buri gihe nari narabona aho mboneye rero ubu naratuje kuko you cannot call everybody nta nubwo wakohereza message uti nari mu nama nari ntwaye imodoka narimo ndafata abana ku ishuri ntibikunda wajya rero guhuga nabwo ukumva umwuka warakomanza atari kuko udaheruka gusenga umutwaro wanjye niwe nabwiye ariko kubanza nzajya njya gusenga mfashe na telefone niwiteka mana mfashe nibyo byashoboka kuko igihe urimo urasenga ntizihagarara nakubuze pastor ariko mwagiye mwitaba n'Imana kwimbwira se ngo nitabe nayo so ubu rero naratuje iyo umuntu atanyitabye mutavuga ni ufite rezo singikomere ariko kera naraku blacklist so ndabumva abantu ndabumva cyane bikomeye cyane kuko iyo umuntu ababaye cyangwa afite icyifuza gushakaho please respond arashaka rwose habigeze kumamagara nabyaye bambwiye ati ntafata uriya we yarangije urumva namuvugishije nyuma naraguhamagaye ryari tariki izi n'izi nari mfite ikibazo gikomeye nsanga nzi tariki nabyariyeho ndambwira niko nari kwiseta ati wararwaye ni narimo ndabyara pastor birumvikana ahita ahindura wagira ngo si wawundi ndavuga rero abantu baragoye ibintu biragoye umuntu kugira ngo akumve nuko yakwambara inkweto wambaye akabanza akarokamo akabona ku bless you so much akana aho ngaho gato none se niba abantu bafite iyo need ingana gutyo kandi abantu bose ukaba utabafashiriza icyarimwe ntabwo mwatekereza uburyo mwashyiraho team niba bishoboka abantu bashobora guhamagara bakaba bafashwa atari ngombwa ko buri munsi babona wowe cyangwa baba bashaka pastor wenyine reka gusubiza ibyo uvuga birahari dufite team ihari muri Grace Room ikora exactly ibyo ngibyo uvuze ariko of course haba hari umwihariko haravuga ngo ndashaka ntabonye pastor ntabwo biri buze gukunda so icyo gihe nabo tubakorera appointments ariko bitewe na case hari igihe umuntu aba afite ikintu cyihutirwa gikeneye immediate attention icyo gihe aranazi kandi no ku cyumweru bajya baza kuri church aho duteranira baramubona ari accessible ntabwo ari uvuga ngo ni umuntu wihisha uri ahantu utagaragara no arahari of course nubwo asobanuye ngo ntiyitaho buri muntu wese of course ntabwo yakwitaba buri muntu wese nk'uko twabyumvise ariko araboneka mu gihe wafashe appointment so teams zirahari zirabikora kandi abantu bafashwa ni benshi abo twumva nibo bakeya kuko abenshi baba bafashije numva mwabamenyereza rero gufashwa n'umuntu babonye kuko pastor uyu munsi ari mu Rwanda ejo ashobora guhamagarwa kujya mu butumwa Washington DC cyangwa London cyangwa Sydney ntabwo azaba ari mu Rwanda kandi abantu bazakenera gufashwa bari aha ngaha kuki mutamenyereza abantu gufashwa n'umuntu wateguwe uhari kurusha uko batekereza umuntu umwe gusa icyo twavugaga abantu baragoye kuko dufite imbuga dukoreraho buri uko ndangije kubwiza turabivuga tubahana nimero hari n'ubishinzwe ari hano where is Emily uyu mubyeyi ni ubishinzwe ni ukuvuga ngo dukoresha yaba WhatsApp yaba email uburyo bwose turabufite dukoresha dufite n'uburyo bitabicamo iyo abonye case yihutirwa isaba attention ako kanya bifite cyane bitabicamo vuba vuba ahita byohereza administrator bigahita bingeraho uwo munsi nawe ubwahita anyoherereza ati please hamagara uyu muntu vuba vuba iki kintu kirihutirwa so atagiye kwiyahura tugira izo case kenshi agiye kunywa imiti agiye kwahukana urumva ibaze rero ufite abantu 55 bagiye kwahukana how are you going to handle
of course bamwe bahita babona igisubizo ako kanya abandi bakakibona ariko team irahari kandi abangeraho ntabwo ari bose team iba yagize uyu mubyeyi n'umusenzi cyane aba arasengana nabo barakansolinga team irahari ahubwo nuko umuntu iyo yumva yishyizemo ko ashaka uriye aba yumva ari uwo kandi nanjye njya nkagira ako kantu nashatse umuntu ntuzanire umugabo cyangwa umwana we ndashaka we so mfite bene wacu benshi atari keza ntabwo ari keza nzagahindura buriya ejo okay murakoze Imana ibahe umugisha hari bimwe nabonaga mu bikorwa mwakoze nubwo mwabivuzeho ariko ntumwabisesenguye nka mitiweli zatanzwe kujya kwa muganga byakozwe hakurikijwe iki ni gute byakozwe urakoze cyane ahari ubu kubijyamo byose kuko ni byinshi tujya ibyo kwa muganga bwo nta nubwo bimaze igihe kinini bibaye twabifashijwemo na diaspora Amerique turanabashimira cyane bafashe umwanya bashaka kugira ngo bagire ababyeyi badafite ubwishyu badafite ubwishyu bano babyara afite amasituwasiyo agoye so icyo gihe Grace Room yegera ibitaro tukavugana nabo baba bazi izo kesi hari ubatinze hari ufite umwana arwaje utinze mu bitaro so turabikora kenshi mbere ya covid tuba dufite na gahunda tugemurira abarwayi every week buri cyumweru every Thursday buri cyumweru mutuelle de santé dufatanya of course n'ubuyobozi bwacu yaba bw'umurenge yaba dufatanya nabo akagari gufatanya turababaza ababaza imiryango idarabona mutuelle de santé so tugakora amakotizasiyo tukamenya ngo ubu ngubu tubonye tuvuge niba ari miliyoni zingahe za kwishyura imiryango iyi n'iyi icyo gihe twayatanga niba ari ibihumbi 100 nuko nubwo yaba 20 nibuze imiryango ingahe byishyurira uko dushoboje ngo tugenda tubigira n'uyu mwaka utarasoza dufite gahunda y'indi miryango twakongeraho yo kwishyura mutuelle de santé mu bindi bikorwa ahari dufite cyane nuko hari imiryango iba mu cyiciro cya ni cyambere ikinye cyane iyo dusanga tugasura dufite team ibishinzwe ya compassion iramusura kuri terrain ikavugana nabo ikababwira ubutumwa kugira ngo turebe ko ari ukuri iyo dusanze iyi miryango idafite uburyo Grace Room ibashyira mu mazu bakishyurirwa turabafite bakishyurirwa amazu kugira ngo byibuze depense yo kwishyura haba imuveho tukabaha n'ibyo bacuruza utuntu dukeya urumva icyo gihe umwishyuriye inzu akabona n'ikintu akoresha amaboko ye arademara neza kandi bigakunda akava muri cya cyiciro agashobora kwishyura abana ishuri agashobora kwishyura abana kuko umufashije ibintu bibiri bigize gute bikomeye cyane so dufite imiryango itari mikeya yishyurirwa amazu abana mu ishuri mutuelle de santé nibyo bintu Grace Room turebamo cyane no kubagaburira hari imiryango bose mukabakurikirana dufite team ibishinzwe yego department twakira ikibazo kimwe cyangwa bibiri dusoza murakoze akabazo mfite ni gato cyane ni ku bijyanye n'amasaha mwateguye y'igiterane mwavuze ko mu minsi ya weekend kizatangira saa 9 n'igice niba ntibeshye saa 9 ariko mu minsi migize kigatangira saa 10 n'igice abantu benshi baba bafite akazi bagasoza saa 11 bakagera mu rugo saa 12 ntimwarebye ku bashomeri yenda cyane nawe yenda batanafite n'izo MBZ zo kuba bareba icyo giterane mukaba mwari bagiye ko hari abantu baba bagifite akazi bazacikanwa n'icyo giterane murakoze reka ntabwo twabibagiwe cyangwa tutabitekerejeho buriya ntabwo abantu bose nakubwiye ko imibare ibaze si abantu bose kandi ntabwo abantu bose buriya bavira mu kazi rimwe kandi iyo umuntu hari ikintu yahaye umutima biramworoha gufata ibyemezo afata konje dufite rwose abamaze gufata amakonje nubwo ntabavugira hano
bayicaranye. Dufite abacuruzi aripangira akazi agashyiramo umuntu uzamufasha akahirirwa iminota 30 agasimbuka. Abantu baripangira kuko hari ibikorwa iyo hari ikiriyo umuntu arapanga akajyayo gutabara, umuntu atabara mu gitondo, abantu birirwa tujyayo saa 3 tugirirwa. Koze cyane kandi nawe. Yes, ngira ngo ni nta munyamakuru usigaranye ikibazo, reka tugane ku musozo. Ariko tugane ku musozo, Pastor Anita natwibutse social media za Grace Room aho igiterane. Murakoze cyane. Igiterane kizaba tariki 6 kugera kuri 12 nkuko twahoze tubivuga, kizabera Nyarutarama kuri itorero ryitwa Umushumba Mwiza cyangwa se Good Shepherd. Kikazaba ya masaha twavuze saa 10:30 kugeza kuwa mbere kugeza kuwa gatanu, hanyuma kuri weekend saa 9. Kikaba kizaba na live kuri social media platforms za Grace Room, ariho kuri Facebook no kuri Instagram Grace Room Ministries, no kuri YouTube ya Grace Room Ministries. Bizaba biri live, ku batazashobora kuhagera bazabikurikirana kuri izo mbuga nkoranyambaga. Ndumva ariho bizabera. Hanyuma kuri website naho hazaba hari link ishobora kukujyana kuri kureba igiterane live. Hanyuma website ya Grace Room ikaba ari www.graceroomministries.org. Nuko link ya website yacu iri niyo domain dukoresha ni ya Grace Room Ministries. Hanyuma hasigaye turabatumiye mwese muzakurikire igiterane, namwe abanyamakuru turabatumiye cyane muzahabe muri ya mibare mikeya muri ku isonga, kuko ni mwebwe abafatanyabikorwa ba mbere dufite muri Grace Room. Imana ibaha umugisha cyane. Ngira ngo twagana ku musozo, Pastor agira ubutumwa bw'umwihariko atanga muri rusange ku bw'iki kiganiro, none hanadusengero maze tugane ku musozo. Ubutumwa bwa mbere no kubashimira abanyamakuru mwakoze. Na weather ntabwo yari meze neza ariko mwakoze, turabashimira cyane kandi abanyamakuru murakora umurimo mwiza cyane. Ikindi no gushimira itsinda ry'abashoboye kuboneka baserukiye abandi muri Grace Room, bari hano abamama n'abagabo mbona bahagaze hirya bashoboye gutuma uyu munsi uba mwiza. Icyanyuma no kuvuga yo glory Lord cyangwa icyubahiro cyawe mwami, niyo nsanganyamatsiko turiho in fact uyu mwaka wose dusenga kugira ngo icyubahiro cya data, icyubahiro cy'Imana cyongere kigaragare mu gihe cyacu. Imana yongere ibyutse imitima, twongere tubabo umwami Imana ashaka tubabo mu izina rya Yesu. Murakoze cyane. Twasenze. Data uhawe icyubahiro, izina ryawe rishyirwe hejuru, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibeho ku isi nk'uko biri mu ijuru. Turasenga Nyagasani tugushimira kubera uburinzi bwawe ukomeje gushyira ku gihugu cyacu, ku buyobozi bwacu, ku itorero ryawe. Kandi mwami turagushimira tunagusaba kugira ngo ukomeze uturinde n'iki cyorezo mu izina rya Yesu, ukomeze utubere Imana n'ubuhungiro. Turasenga kugira ngo presence yawe ikomeze ikwire hose, tuva hano Nyagasani, ubuntu bwawe bugendane natwe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen, amen, amen. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.